n'undi mugabo umwe wigeze kuza ati ngo kibaye nyoko yapfaga kakaruhuraswa uko byaje kugenda nago nkuzi niba ari papa we wamutumye niba sinzi umugabo waje hano arabwira ngo nyoko apfuye yabaruhuye se nibwo twaje kumva inkuru nca mugongo mu mama ngo yapfuye kuko twari turi abana batoya sinago twabyitayeho cyane ariko nubwo twari turi batoya ko hejuru yanjye ari abandi bakuru ngo papa nko kuri 13 yafashe undi muntu wari ufite icyangombwa bajyanayo ariko muri uko kujyanayo mu kugaruka papa tubwira ko yasanze baramushyinguye ariko mu by'ukuri wenda niba we sinzi niba ari amagambo y'umuntu cyangwa iki wenda ari ibikabyo nyuma yaho twaje ku hari uwo muturanyi bajyanye nyuma ngo yajyaga mu kabari agasinda akavuga ngo ntabwo bagezeyo ngo bagarukiye mu nzira wenda nubwo hari kera ntabwo umuntu yabaga yaburana ukuntu wafotora umuntu wenda niba ugiye gushyingura umuntu unafotore n'ifoto byibuze ngo unayibike uyereke wa muntu ijya ari buhagerere ayibone by'ukuri icyo kimenyetso ntacyo twabonye utaretse kumva ngo yarapfuye donc nta kimenyetso mufite cyo kuvuga ngo mama yarapfuye cyangwa papa nawe ubwe ntacyo afite utaretse kumva ngo baramushyinguye wenda we ku giti cyo ashobora kuba afite ukuri ntago ibyacu byo ni amacenga ntabwo tubizi gusa umuntu hari igihe cyageze araza ubwo ntabwo ari njye wari uhari hari hari uyu murumuna wanjye n'undi murumuna we uri wowe uri ku ishuri aratobora arababwira ngo ngo nyoko ntabwo yapfuye ngo ngiye ngo nze ahantu abo ubwo bana bamaze kumva iryo jambo aramubwira ati ariko tubikubajije wagize umuntu wakongera kubigusubirishamo wabisubiramo mu kugenda mama na papa wahisemo bakajya mu Bugande mwebwe mugasigane babajyane nk'abana banyu habaye byagenze bite kugira ngo mama ajye mu Bugande mwe ntabajyane nyine ukuntu byaje kugenda basaza banjye babagiye ku ishuri ko ngiye mu icyo gihe ntabwo nabashaka kuba najya kuyiga ubwo nareraga uriya muhungu uri kureba hariya ubwo ni njye bamwitaga akavuga ngo agiye kumuvuza ngo agiye mu mujyi ubwo ati guma aha turaje ngengeye mo tugiye mu mujyi ariko akubwira icyo gihe aramujyana muri uko kumujyana burira buraca burongera burira buraca ari papa wawe wamujyanye papa wawe yaramujyanye arakubwira uti ngiye kuvuza mama wawe mwebwe muguma ahangaha ko nyine yari muzima uteretse kuba atarabashaka konsa ubwo nyine amaze kumugonga ubwo nyine twaririye buraca atuza kuko nyine ntabwo hano ku rugo haburaga wenda icyo kurya cyari cyarabonekaga na musaza wanjye urumva yari mukuru nubwo atari mukuru cyane ubwo nyine igihe kigeze tujye kubona tubona paparaje aza wenyine yego kandi yavuye hano ajyanye na mama arabwira ati ngiye kumuvuza mwe muma ngubwo nyine tuba mu bwo buzima igihe kigeze atubwira ko yitabye imana abana rero turatuza nyine kuva icyo gihe mama wawe yagenda n'izi saha mwe ntimuramubonaho nkuvuga ngo nubwo yaza uriya musaza wawe ntiyamumenye ntabwo yabasha kumumenya kubwira ati mama meza ati bimeze bite ati araho si none uzamuduha kuri fone tuvugane nawe ryari ngo yango ntabwo ari ngombwa ngo areka ngo azaza biba aho ngaho nubwo ryageze igihe nyine aravuga ngo yarapfuye turatuza ariko nyine ubwo nyuma yaho akajya adutunganya kenshi gashoboka ngo aza kuzana undi mugore azanye undi mugore wa kabiri tubana hano mu rugo baciyemo imyaka itatu itari yuzura neza baciyemo imyaka itatu n'itatu nabwo itari itatu cyangwa itatu n'igice nawe aza kwitaba imana
twaje kwitaba imana nibwo twatangiye kubabara cyane noneho ngubwo ahita twibana twatangiye kwibana 2016 umva nabwo nari ndi mutoya 2016 ubwo nibwo ubuzima bwatangiye kuba bubi rimwe na rimwe akajyaza kudutuka akadutonganya abazizi iki tubwira ngo turi mu mitungo yiwe ngo nituyivemo ngo tugende ibintu bikabe neza kutari igiti mukeka ko wenda haba harimo akagambane papa mama akaba yarapfuye ariko bigezwe mu ruhare naso mujya mubiteka akagambane ko natwe turabikeka kuko nabwo umuntu yajya gushyingura ngatavuga ko yanamushyinguye avuga atavuga ko yanamugezeho neza avuga ngo bamwitse ahantu bashyinguye niba namwe mukurikirana ibikinamico cyangwa se n'ibintu binabaho pe nshobora guhambaye ingingira y'igiti bakavuga ngo ntibamushyinguye ho batamushyinguye cyangwa se nta gihamya gifatika yazanye ko nkibaza urukiko kubera ikigo rwemeye kumukuza mu gitabo nta rupapuro rufatika yazanye cyangwa se twe nk'abana be kandi ba abayobozi bazi neza ko tukunda kugirana n'amakimbirane bitewe n'iyo mpamvu ko nta muyobozi n'umwe wigeze uvuga ati reka tujye kureba bari abana tubabaze niba we niba iki kintu ari kucyumvikana Gitifu wari ko murenge n'ubundi niwe ukiriho azi ikibazo cyane cyacu waranahamagara rwa ngabo bana bo barasaze eme Gitifu akavuga ngo mwarasaze nta kuntu nyine ukungana gutya kuyumvisha ngo nyoko yarapfuye kandi nzi neza ko nta kimenyetso ntago nabyumva nanone iyo tubimubwiye wenda ngo nadufashe nyine tubimenye neza ubusanga ahubwo ehe aribwo byabaye bibi kurushaho ahitaba nk'umusazi abakuturu ukabona ahubwo nyine atumereye nabi ibintu nk'ibyo nyine Ni cyo kigora mu masomo yawe ni nk'iki ubura cyane ku ishuri Amakayi Amakayi aboneka bikugoye Wewe ni cyo kikubabaza cyane Nuko mama yapfuye natamuzi Emo yapfuye utamuzi yangane Wewe ni cyo kikugora mu buno buzima bwa buri munsi Ubuzima si Nanganya za muze papa bari ku Kuko atuma niyo tubonye nk'ibyo kurya atuma tubijya kumbega tutabyifuza usanga niba tubonye ibyo kurya akaza tukabijya ari kudutera amani nonganya zatumeye nabi sadiye nakugahinge kuko ntabahaye ibyo kurya naho mu bimboneye bitamuturutseho arabatonganya ageze hano mu rugo yaje hano ubundi tuba twiteguye ko aje kudutuka cyangwa ibindi byose bigiye kuba yewe cyo nabasaba haba ubuyobozi haba umuntu usanzwe ikindi kintu nasaba umuyobozi waba udukurikiye ikintu namusaba ni uko yakwinjira mu kibazo cyacu na ruhande na rumwe abogamiye nta nyungu na zimwe ateganyamo wenda inyungu y'abateganyamo ari ukuturenganura aho azaba akoze cyane tukamenya n'ahantu mama mbese yanashyinguwe ibyo byadufasha n'ikindi kintu wenda nabasaba wenda uzagira umutima mwiza akamfasha wenda mu bufasha butandukanye zatega n'uko yifite ntabwo ari ku gahato ni ku bushake wenda akajya mfasha wenda nko gushakira nk'abana ibyo kurya imyambaro turabyumva no ku masomo biba bigoye muri agana na ribu ribu niho nagiyeyo bamaze kugerayo hari umugabo muremure ukora muri ribu n'undi mugabo uringaniye mugufi wese avuga ati ngo aba bana ngo navuganye na Gitifu umurenge wabo ngo abana ngo nabasaze ngo bari kuburananga amagufa ya nyina yes reka nizere kuba mumeze neza cyane nizere kandi ko mukomeye mushima nyagasani wowe utameze neza
ihangane n'isi n'ubuzima niko ubuzima budutwara tubaho mu bihe bitandukanye bihe byiza n'ibiho dukurikiye utari mu bihe byiza ihangane ariko nanone usenge nyagasani kugira ngo ibyo bihe by'icuraburindi biherereyemo we wabasha kuyomo neza cyangwa se bihunge ubuzima bwawe kuri screen zacu kandi zanyu murabona ko turi kumwe na n'uru rubyiruko n'abajene murabona ko harimo ngimi n'abangavu rwose mu muryango ubyibuye kabisa nabagendereye ariko icyatumye mbagenderera cyo kirababaje ni ibintu numvise nkumva nyine birambabaje aba bana ubwabo uko babikeka bakeka ko ise yaba ariwe wishe nyina ko ubareba ahangaha ntago mama we ariho ariko none nta nubwo bazi aho ashyinguye donc uretse kubwirwa yuko nyina yaba yapfuye bo nta kimenyetso gihari kibemeza ko nyina yapfuye ya nari numvise amakuru bati ise yaramwishe umugabo yishe umugore ngamushingura munsi y'urugo ateranye insina ariko siko byagenze ngo ise ababwira ko yavuye gushingura nyuma ariko nyina ariko nyuma yaha akaza kongera ngo kwigamba ko ategeza ashingurwa mukobwa kunsetse numvise buze ngo mu gushingura munsi ngo munsi urugo agateranye insina uwo yari mukadata ntabwo ari mama yari mukadata wawe ninde amushingiye munsi y'isina bamushinguye munsi y'urugo nyuma yaza kuhatera insina yego nibyo ngo nawe byumvise nabi tubaha ikaze mazina yanjye Uwinikimana ni Belinda akaba ari njyewe mukuru wenda w'aba bana muri kureba hano yego njye ubarera ariko nkabifashwamo n'abasaza banjye ntabwo ari njye njyenyine n'abasaza banjye baramfasha mazina yanjye ni Twera Fabiola wena Fabiola Fabiola ufite imyaka ingahe te 19 19 ajya mwaka ngahe mu wa gatatu ariko watinzeho ni ibibazo by'ubuzima rimwe na rimwe iyo biducanze tuva mu ishuri twabanza tugakora bimwe ibindi bikaza yo bibacanze rimwe na rimwe muva mu ishuri cyane rwose ubwo nzatsinda ikizamini nzatsinda ubwashize abaye akangana naragerageje naragerageje mu gutsinda ukigerageza cyane rwose aya agomba kubitsinda kugira ngo yizere ko uzatsinda ikizamini oya nzatsinda ndabizi neza mwana nzabwira umushyigikire kwa bwanjye wowe witwa Nesa Françoise irinde w'amahirwe Françoise mama kanga mama kanga secondaire oya primaire nize ngo yamuri secondaire umusaza wanyu yitwa nde Janeza Cedric yes ngira ngo nkuko mwamaze kubibona amashusho yacu tugiye kuganira nabo umwe yitwa Anne undi yitwa Françoise Cedric na Fabiola yarinjiye hanyuma Anne tumaze kuganira cyane nkuko babimise nyine ko ari we mukuru wabo uraza kwihanganira amashusho arizo ahite ubwo ari kutugeranya nta kibazo Anne tubwire ukuntu byagenze ni ukuvuga ngo mama wanyu mwanyigiye kingana iki wavutse umusanga hano mu rugo navutse musanga ngize mu myaka 9 10 na 11 ngo nibwo yaje baje kujya mu Buganda kujya mu Buganda mu 2011 mu kwezi kwa 7 tariki 12 nibwo twaje kumva inkuru nca mugongo mu mama ngo yapfuye kuko twari turi abana batoya je ntabwo twabyitayeho cyane ariko nubwo twari turi batoya ko hejuru yanjye ari abandi bakuru ngo papa nko kuri 13 yafashe undi muntu wari ufite icyangombwa bajyanayo ariko muri uko kujyanayo mu kugaruka papa tubwira ko yasanze baramushyinguye ariko mu by'ukuri wenda
niba we sinzi niba ari amagambo y'umuntu cyangwa iki enda ari ibikabyo nyuma yaho twaje ku hari uwo muturanyi bajyanye nyuma ngo wajyaga mu kabara gasinda akavuga ngo ngo nabwo bageze ngo bagarukiye mu nzira ubwo nyuma tuza kubaza papa makuru wase bimeze bite mama waramushyinguye none se mu kujya mu Bugande bagiye bajyanye cyangwa ni mama wabagoye gusa bwa mbere bagiye bajyanye kagera avanga ngagiye kumureba ubwo nyuma yaho ko byagenze nabo nkunze gusa nuko twaje kumva ngo tukumva ngo mama yapfuye none mu gupfa urukumva watubwiye uti papa yagiye kumushyingura mu Bugande papa yagiye wenyine yaturutse mu Bugande mama yari mu Bugande papa atari kumwe kuba ngo aravuga ngo amahamagaye ngo mama yapfuye ubwo muri uko kumuhamagara nk'ejo aragenda ariko muri uko kugenda yavuyeyo wenda utaretse kuba twari tuzi ngo mama yapfuye mu kuvayo ntabwo yigeze yatwicaza nk'umuryango we cyangwa se ngo ahamagare abandi b'umuryango we wenda ari banamutabaye akababwire ibyasanze n'ukuntu byari byifashe nta kintu yigeze anavuga wenda nubwo hari kera ntabwo umuntu yabaga yaburana ukuntu wafotora umuntu wenda niba ugiye gushyingura umuntu unafotore n'ifoto byibuze ngo unayibike uyereke wa muntu ijya ari buhagerere ayibone icyo kuri icyo kimenyetso ntacyo twabonye utaretse kumva ngo yarapfuye donc nta kimenyetso mufite cyo kuvuga ngo mama yarapfuye cyangwa papa nawe ubwe ntacyo afite utaretse kumva ngo ngo baramushyinguye wenda we ku giti cyo ashobora kuba afite ukuri adashobora kugaragaza ariko niba gufite niba atagufite ntabwo tubizi we niwe ubizi we n'Imana ye gusa icyo natwe tuzi kuko natwe tutamushyinguye natwe tukanakuri dufite gufatika nkuko nawe nako afite mama wawe mu gusigara mu Bugande papa wari ahangaha hari ibibazo byaba byarabayeho ku buryo wenda yamusigaye akizira mu Rwanda papa agasiga mama akamusiga mu Bugande wenda kuba bitewe n'ukuntu yakunda kujya kumureba na wamenya wenda ryasho kuba baratonganye kuko hari n'undi mugabo umwe wigeze kuza ati ngo kibaye nyoko yapfaga kakaruhuraswa kuko byaje kugenda ntago nkuzi niba rero papa wari wamutumye niba sinzi umugabo waje hano arababwira ngo nyoko apfuye yaba aruhuye se ntabwo mwabaje se icyo abishingiragaho ntabwo tubizi gusa nyine ngo ni papa z'ukuri ni wenda watubwiza ukuri akatubwira ukuntu byari byifashe n'uko byari bihagaze kuko twe nk'abana turananiwe kuko nawe ubwe adufata nabi ntatwitaho intonganya za buri kanya reka tugendane ukumva nubwo mwari batoya ariko hari igihe ibintu bishobora kuba mu rugo ukabyibukaho mwajyaga mubona nka papa na mama bashyamiranye bakarwana se bagatongana ibyo mwajyaga mubona gutongana ntabwo byabura bikababera mu maso hari icyo wibuka bigeze bapfa ku buryo waba ukibyibuka icyo ba wenda barapfuye kikagaragara nuko umuryango wa papa ntabwo bemeraga mama bamuzizaga iki ntabwo tubizi ku nyine rimwe na rimwe bakabipfa unakuzanye na n'ubundi ngo mama ngo mu rugo batabishaka ngo ni wenda niba ari cyo kintu cyaje kuba intandaro bakagipfa ntabwo mbizi umva gaso acyurira nyoko ati nakuzanye n'ubundi mu rugo batabishaka arahaje rero ababwiye ati mama wanyu yitabye Imana tuvuye kumushyingura mu Bugande ariko mu buri kimenyetso cyo kuba yababwiye ati dore namushyinguye dore amafoto yabamperekeje mbese urukumva kumushyingura yaraje ahangaha aratakati wenda napfushije umudamu abantu baraza kumutabara yego abantu baraje ariko kwa kundi bacana umuriro ntago byabaye baramubwira ati reka duce gutema ibiti ducane hati hoya ibyo mubyihorere
ntabwo tuzi impamvu yabyanze kandi murabizi biriya mu muco nyarwanda bibaho ntabwo tuzi impamvu no mu kuvayo nigeze anahamagara wenda nk'inama y'abahetsi cyangwa se nk'abantu bamutabaye ngabwira ati muze mu rugo hari ikintu nshaka kubabwira nigeze abikora ava hano najya mu Bugande yagiye yajyanye n'abantu nk'abangahe najyanye n'umuntu umwe yajyanye n'umuntu umwe gusa ariko mu Bugande hari ariyo n'undi nawo n'undi muntu ariko wasigaye atuye inaha umuntu siyo ntabwo mujya mumuza nk'amakuru mwumve uwo muntu nawe ntabwo ibyacu byo ni amacenga ntabwo tubizi si umuntu hari igihe cyageze araza ubwo ntabwo ari njye wari uhari hari hari uyu murumuna wanjye n'undi murumuna we uri uri ku ishuri aratobora arababwira ngo ngo nyoko ntabwo yapfuye ngo ngiye ngo nzahana bo ngo bana bamaze kumva iryo jambo aramubwira ati ariko tubikubajije wagize umuntu wakongera kubigusubirishamo wabisubiramo ngo ngiye nimumbabare ngo ibyo bintu byanjye nimukajye mubinzana icyo gihe se abacika aragenda yabaye igihe kirekire yabaye muri Uganda igihe kirekire ndakeka n'ahantu mama yari ari yari ahazi mu kugenda mama na papa yasemo bakajya mu Bugande mwebwe mugasigane babajyane nk'abana banyu habaye byagenze bite kugira ngo mama yaje mu Bugande mwe ntabajyane nyine ukuntu byaje kugenda basaza banjye babagiye ku ishuri ko ngiye mu icyo gihe ntabwo nabashaka kuba najya kuyiga ngo nareraga uriya muhungu uri kureba hariya ubwo ni njye bamwitagaho ari mutoya nyina cy'uruhinja ari mu mezi atandatu kumwitaho byari byaragenze bite mama ntabwo yari ahari mama yari ahari ariko yari arwaye tubashe kuba yabona n'amashereka hari urwagira kuzakira abana nabo hari ubwagira budakira cyangwa se hari nk'indwara arwaye yarwaraga nyine we yari arwaye ubwo nyuma yaho ajya kumujyana ngo nyine ngo aravuga ati ngiye kumujyanye kumuvuga ko nubwo yari arwaye wabonaga ari umuntu muzima wateretse wenda kubona wenda atabasha konsa akavuga ngo agiye kumuvuza bagiye mu mujyi yego avuga ati guma aha turaje ngengemo tugiye mu mujyi ariko akubwira icyo gihe aramujyana muri uko kumujyana burira buraca burongera burira buraca ari papa wawe wamujyanye papa we yaramujyanye arakubwira uti ngiye kuvuza mama wawe mwebwe muguma ahangaha ko nyine yari muzima uteretse kuba atarabashaka konsa ubwo nyine amaze kumugonga ubwo nyine bwaririye buraca atuza kuko nyine ntabwo hano ku rugo haburaga wenda icyo kurya cyari cyarabonekaga na musaza wanjye urumva yari mukuru nubwo atari mukuru cyane ubwo nyine igihe kigeze tujye kubona tubona papa araje aza wenyine yego kandi yavuye hano ajyanye na mama arabwira ati ngiye kumuvuza mwe muma yagarutse hashize iminsi ingahe yagarutse hashize iminsi igera muri enye muri eshatu hashize iminsi hagati y'ine n'itatu ngo tuhamaze si mama ari hehe ngo ngiye ngo ngaraho ngo namusi ngo nagiye kumuvuza ese ni hehe ageze igihe atubwira ngo ari muri Uganda tumugazi none kwa mujyanye utatubwiye bimeze bite ubwo nyine nyuma yaho aravuga ati ariko muhumure azaza ubwo ni ukuvuga mama yagiye kwivuza usigaranye uriya musaza wawe arimo utataragira n'umwaka ubwo ngubwo nyine tuba mu bwo buzima igihe kigeze atubwira ko yitabye imana abana rero turatuza nyine kuba kuva icyo gihe mama wawe yagenda n'izi saha mwe ntimuri amubona nkuvuga ngo nubwo yaza uriya musaza wawe ntiyamumenye ntabwo yabasha kumumenya mbese ari uriya musaza wawe n'uyu nguyu n'umukobwa Françoise mukuru ni uyu ni wa mukadata uyu ni wa mukaso wanyu nawe aba ahangaha ajya mukaso nawe yaje gupfa mwihangane kabisa umuryango wose uba uri ku mutwe wawe ntacyo bitwaye umuntu aba agomba kubyakira kuko nibwo buzima
Mama aragenda ajyanye na papa ambwiye ati nagiye kumuvuza iminsi nirashize ahagarukiye ati namujyanye muri Uganda. Papa akagenda se mukabona yagiye kumureba nta kibazo. Mukabona yagiye kumureba nta kibazo. Yaragendaga nyine ubwo yashira n'iminsi ngahe iminsi itatu n'ubundi acamo iminsi enye akongera akagaruka akambwira ati si mama meza ati bimeze bite ati araho si none uzamuduha kuri fone tuvugane nawe ryari ngo yango ntabwo ari ngombwa ngo areka ngo azaza bibaho ngaho nibwo ryageze igihe nyine aravuga ngo yarapfuye turacuza ariko nyine ubwo nyuma yaho akajya dutonganya kenshi gashoboka ngo aza kuzana undi mugore azanye undi mugore wa kabiri tubana hano mu rugo naciyemo imyaka itatu itari yuzura neza haciyemo imyaka itatu n'itatu nabwo itari itatu cyangwa itatu n'igice nabaza kwitaba Imana baje kwitaba Imana nibwo twatangiye kubabara cyane noneho ubwo ngubwo ahita twibana twatangiye kwibana 2016 urumva nabwo nari ndi mutoya 2016 ubwo nibwo ubuzima bwatangiye kuba bubi rimwe na rimwe akageza kudutuka akadutonganya tubwira ngo turi mu mitungo yiwe ngo nituyivemo ngo tugende ibintu bikabe neza ubwo twanakwitabaza n'ubuyobozi mwe na mwe nibatwitabe ubundi bakatwitaba ni ikibazo biragoye ariko ntakundi abayobozi bazi ikibazo cyanyu barakizi nta kintu babashije kugikoraho ntabwo papa wawe bamufata wenda bamubwire uti dushaka ko twereka ibimenyetso na gihamya by'uko umugore wawe yapfuye wenda ari nazi ko umuntu yamukuje mu gitabo yanamukuje mu gitabo ako yamukuje mu gitabo 2022 ubwo yamukuje mu gitabo iyo umuntu apfuye 2011 bakamukuza mu gitabo 2022 ngo hari impamvu wenda yari yirindirije kutari igiti mukeka ko wenda haba harimo akagambane papa mama akaba yarapfuye ariko bigezwamo uruhare naso mujya mubiteka akagambane ko natwe turabikeka kuko nabwo umuntu yajya gushyingura ngo atavuga ko yanamushyinguye atavuga ko yanamugezeho neza avuge ngo bamwitse ahantu bashyinguye niba namwe mukurikirana ibikinamico cyangwa se n'ibintu binabaho pe nshobora guhambaye ingingira y'igiti bakavuga ngo ntibamushyinguye ho batamushyinguye birashoboka kandi biranumvika akenshi na kenshi bikunda kubaho umuntu akazagenda akabura ngo bari yarapfuye kandi atarapfuye cyangwa se akaenda ari ubundi buryo byabayemo ariko ntabwo umuntu yapfa ngo batagaragaza ibimenyetso kandi nubwo wenda yaba yari wenda niba yaranagwara na kagwara karemba cyane ntabwo umunsi umwe watuma bashyingura umuntu igitaraganya nyiri umuntu atari yahagera ibyo ni ikosa ntabwo wajya gushyingura papa nubwo naba ndi hehe ntari nahagira ngo bishoboke niba nashobora no kuba mpari genda ufotore byibuze ninza nyereke ikimenyetso none niwe umbwiza umunwa si ikimenyetso ndabyigwa ari iki wumva ni ibintu bigoye ariko uko byagenda kose kugira ngo iso akure nyoko mu gitabo wenda cyangwa se amwandikishe mu bapfuye uko byagenda kose ashobora kuzana urupapuro rwo muri Uganda rugaragaza ko umuntu ariho yaguye kuko angahe umuntu apfuye byose bisigaye bikorerwa kwa muganga umuntu akaba afite inyandiko n'ibiki byose kugira ngo n'ejo n'ejo bundi uzana undi mugore wandike ko wawe yapfuye
byorohe kugwira indi sezerano ko byagenda kose bisaba impapuro nta ni mapuro yigeze abagaragarizana nkeye cyangwa ngo mujye ku murenge nimugera ku murenge mubabwire ikibazo dufite ni iki ngiki babereke impapuro yabahaye papuro yabahaye ni urupapuro rwo nk'umuryango avukamo biyandikiye na rupapuro rwo mu gihugu cya Uganda bigeze bamwandikira niba ari inyumba kumi wo muri Uganda wenda mu mudugudu yitabemo imana ngo agwandike cyangwa se ibitaro yaguyemo nta rupapuro na rumwe urumva rero harimo na urumva harimo ikibazo nta kuntu umuntu yakwitaba imana kandi wabizi gukuza umuntu mu gitabo wapfuye akanona kanagwa hanze biragoye kumukuza mu gitabo sinibaza impamvu abacamanza cyangwa se urukiko rwajya gukuza umuntu mu gitabo na rupapuro rufatika yazanye cyangwa se na gihamya gifatika yazanye ko nibaza urukiko kubera ikigo rwemeye kumukuza mu gitabo na rupapuro rufatika yazanye cyangwa se twe nk'abana be kandi ba abayobozi bazi neza ko tukunda kujyana n'amakimbirane bitewe n'iyo mpamvu ko nta muyobozi n'umwe wigeze uvuga ati reka tujye kureba bari abana tubabaze niba we niba iki kintu ari kucyumvikana Jetifu wari wo murenge n'ubundi niwe ukiriho niwe ukiriho azi ikibazo cyane azi ikibazo cyacu waranahamagara rwa ngabo bana bo barasaze eme Jetifu akavuga ngo mwarasaze ufite nimero ye nimero wenda yifite uze kuyima kuko na kuntu sinzi agombeje pe mana yo nyine gusa mana Gitifa umurenge avuga ko mwasaza ashingiye kuki ngo kubera duhora mu buyobozi kora nyine wenda niba twagiranye na papa ikibazo twajya kukibashyira ngo nago to kiba to kibashyiri ubu ngubu ikibazo gisigaye kiraba tukabyimenyera ngo nimutwite ubwoba ko muzashiduka mwicanye na so niba mutaga n'ubuyobozi kuko mwahuzwe ubwo papa ntashobora kuzaza mukabyikemurira mu mukubita cyangwa bakabagirira nabi yego nejo bundi twarashwanye ariko birangiriraho dusanze mu isambu turi guhinga ni mumvire mu isambu ti isambu nayihawe na mama ti namwe mujemo byanyu ko turabishwanira igihe kigeze turaceceka turamwihora tumwima amagambo ko turahinga bisanzwe turahinga nakora ibyo akora ngo yashaka kuvuga cyane kuko hageze n'abandi bantu bahageze turimo gushwamirana ahubwo ati bamubyeyi nawe uri kwendereza bano bana aba bana ko baje guhinga ukaba basanze mu murima bari guhinga aho kugira uberekeye ngo unabafashe guhinga aho kugiye no kurwana nabo mubyara yesu araranza abantu barahagera ubwo uyu nguyu yahise asimbuka areba abandi bana bari guhinga ruguru y'iwaho umurima uri tumuze murebe ati batavuga ngo nitwe twenderanyije dore ko batwise abasazi muze murebe ikibazo ukuntu kimeze umudamu yarahageze baratukana uko birakomeye wazegitifu wanyu n'umugabo n'umugore yazegitifu w'umurenge wanyu n'umugabo ngo twarashwamiranye turangije tuvuga ati na n'ubundi buyobozi ntabwo butwumva tubyihorere ubwo ngubwo birangira aho ngaho niyo njya kugaruka ubwo ngubwo iyo bimaze kurangira umpamagara umusaza wanjye ati rero papa ari kuza kudutera amahane nutamwigisha hagati yacu nawe tuzicana kuko niba njye nashobora kugenda ngo muyombere ngo mubaze ngo bimeze bite abana bakeneye ibi gutya na gutya sinjye kubimubaza wakaza kunyombera ibyo ndi gukora hari igihe azaza tugashiduka twicanye kandi twe tutabigizemo uruhare umwigishe cyangwa se unahamagare n'ubuyobozi dore mwe bakuru dufite muhamagara ubuyobozi bugende bumwigishe umusaza wanyu mukuru we papa wawe aramwumva ubwo ngubwo kuko bavuganye ntabwo nkuzi ako nyine yaratuje gusa wenda icyo twiyemeje ni ukuza cyangwa se yatukana tukamwihorera gusa nafata inkoni cyangwa se ubuhiri ngo agiye kubita umuntu urumva ntabwo umuntu azahagarara yego umuyobozi wanyu w'umurenge wanyu yitwa
murenge wanyu witwa ngo iki hari murenge wa nkotsi nkotsa nkotsi nkotsi yego gitifu wa nkotsi byose byumve ko amaraso yameneka mu rugo atakemuye ikibazo yamubarwaho uko nabyumvise niba ko katabumva aza kuvugana nabo bazima mu byabisa bazazi sibyo cyane yego Fabio umeze neza meze neza wowe ukimara kumva ko mama yitabye imana ariko ntumenye irengero rye cyangwa se ubone ibimenyetso ujye byakira nayo muto cyane nko ku myaka 5 urumva nta kintu byari bimbwiye ko nta kintu nari nzi nge wenda icyo gihe ikintu cyari kinshishikaje ni ukurya kunywa nka nkabonaho ndyama urumva nyine umwana ntago afite stress zo kuvuga ngo bimeze gukena gutse ahubwo nyuma yaho wenda mukadata akimara gupfa niho kuko nanjye ubwo nayo maze kujijuka niho byambereye ikibazo nkatangira kubona nyine ubuzima bwahindutse ibintu biri kuba bikurushaho icyo gihe niho nanjye natangiye gutekereza nk'umuntu mukuru urumva nyine iyo ubuzima bwanze umuntu arakura mu bwonko ubwo nyine ntabwo nabashije kubyakira numvise binambabaje cyane kandi biranababaje koko nta kuntu nyine ukungana gutya kuyumvisha ngo nyoko yarapfuye kandi nzi neza ko nta kimenyetso ntago nabyumva nanone iyo tubimubwiye wenda ngo nadufashe nyine tubimenye neza ubusanga ahubwo ehe aribwo byabaye bibikurushaho itaba nk'umusazi abakuturuka abona ahubwo nyine atumereye nabi ibintu nk'ibyo nyine ni ukuvuga ngo ikibazo nyamukuru cyanyu kugira ngo mugirane ibibazo na so iyo hageze umubaza atese ikimenyetso simusiga cyatwereka ko mama yapfuwe ni iki mugirane ikibazo ubu ndi mu kuvuga ngo twebwe ibyo nta nubwo twanabikontaho cyane ahubwo dore wenda ikintu kidutera nk'ikibazo ku buryo nyine biducanga natwe nyine nk'ubu araza sinzi ngo wenda bafitanye n'umugore stress cyangwa iki ugasanga arimo araza kutubangamira ibintu nk'ibyo nyine anavuga ati nimuva aha ngaha nta kintu n'ubundi nyoko yazanye cyane ko yaturutse mu bakene ibintu nk'ibyo twamubwira ati rero kubivamo twabivamo pe n'amayobozi ba kumuhanda bigeranye mu buzima bukuba kikaba abantu bazima ariko mbere yuko tuhava natwe byibura twereka ikimenyetso kigaragaza ko mama yapfuye natwe turasohoka tugende tuve mu byawe nk'uko bivuga ubwo nyine agahita we nyine abyumva ukundi kuntu akabifata nabi ugasanga nyine ntabwo abashe kumva nk'umubyeyi Wangi yababwiye ngo muva aha ngaha ntacyonyoko yazanye nawe mama amubwira ati twava nta kibazo twaha ariko ntituzi na mama utubwira nimba yarapfuye cyangwa ari ubu ngubu nawe ku myaka 5 ariko wowe birashoboka ariko uriya musaza wanyu ubu ngubu wabonye nyoko ntiyamumenye ntabwo yamumenye ariko ntajya sinzi ko napfa kumenya nawe ari ku myaka 5 ni mwe gufata ifoto yenda nkareba n'ishusho y'umuntu nibwo nshobora kumenya urumva nabwo nari mutoya cyane ntabwo navamo nari inkuzi ntabwo ava ko ari ukuze nyuma banamutererwa na momo na wanyu ariko kwa nyoko kwa mukasho tubana neza tubamukunda nawe aradukunda mama we yatubereye umubyeyi mbese ubundi ni ukuvuga ngo ubuzima bw'ubupfu twabwumvisha akimara gupfa yego nawe ubundi rwose tukiri kumwe yari umubyeyi mwiza cyane ni nayo mpamvu natwe nyine ubona gutya ntabwo turi abantu nta buzima bwiza tubayemo ntabwo rwose ubundi ntabwo ari bwiza ariko nyine mu buzima bwa rwose tubanyemo turavuga ati ntabwo twaterana murumuna wacu kugira ngo twiyunge twumve turi bamwe nta kibazo turi amaraso amwe naza tubane akurane natwe nawe yumva ubwo buzima nibyo bizatuma turushaho kugirana umubano ukomeye cyane hari igihe cyabayeho mutaba hamwe oya ntacyo kuko nyine akimara gupfa kwa nyirakuru bashatse kugira ngo bamujyane nabwo nitwe twanabyanze rwose n'ubuyobozi burabimenya turavuga ati nta kuntu mwaturerera umwana kandi afite ahantu avuka natwe tukiriho turi bakuru be nyina yaratureze natwe mu bushobozi bwacu buke tuzamufasha nta kintu azabura urebye mu buzima mubayemo bwa buri munsi icyo kintu gikunda kubagora ukumva uko byagenda kose amashuri yo ntabwo yabara kubagora
ngo bamwe ati ngiye cyarageraga umuntu akava mu ishuri kugira ngo abanze agire ibyo yitaho cyane rwo gasubira mu ishuri birumvikana ishuri ntago rya baragupo wowe wari wari buvuye mu rangije oya ntabwo nasoje warangije warakigereke makangaye agarukiye turonkome ko nabwo navuga ntabwo navuga ngo turonkome narayirangije Banje desema. Eta wicara. Atanangira kurira hano bana kuko ubuzima bwari danje. Kari bukomeye. Ko namuno mono wange ndwese applying kuko atereka nigire mu gisirikare. Umbana n'aba bana ndavuga ati na n'umundi sinasubira ku ishuri. Umuntu wanyu umukoka. Oh, musaza wanje. Musaza wawe. Ukurikira. Ngo nkurikira. Ukurikira. Ibera mu gisirikare. Yaravuga ati reka ngende wenda ningera wenda ubuzima buzagenda buhinduka gake gake gato oke nta kibazo tumbwira ati si none ngewe bagenda bita tumwe nubwo urihangana ube wicaye nyuma yaho wenda nihagira ikigaragara uburyo buboneka wenda uzajya kuyita umwuga wenda abantu umwuga gato nta kibazo ugenda ushakisha ubuzima na n'undi nitwakomeza kwicarana hano mu rugo ibyo bintu bizashoboka ubwo nibwo yagiye nanjye nagera kwita kuri barumuna banjye mu bushobozi mba mfite cyangwa se mu bushobozi basaza banjye babona bagerageza kutwitaho kugira ngo abana babone inkweto nubwo ziba zitarenze ariko izihari bazibone izihari bazibone basaba bizite Ngize ngarijwe. Mbona urwaye inkumi inkumi se ivuga buhoro. Kazi mbona urwaye inkumi. Ko kwaswa. Meza neza nta kibazo. Ubu buzima bayemo n'ubuye. Ubu ngubwo no kujya ku ishuri. Nakana gukora imirimo ishuri. Hari udashobora basa. Ninghi. Tengat ko le minimo non bancho voy er cose. Io da show it io hore. Niki cyakigora niki cyakigora mu kumashomo yawe niki uyubura cyane ku ishuri amakayi amakayi aboneka bikugoye umwaka utaha ryaza ngo nimufunga nimujya mu wa gatanu ngaza hamagara nkugura amakayi mu wa gatanu yose sibyo ngazahamagara hari n'abandi bashobora kuza kukugurira n'andi makayi menshi sibyo bano bakuru bawe urabakunda cyane ahubwo cyane bakundira ikisi rero kumfata neza kwabo kubera kugufata neza bagufata neza ntukore niko bagufata neza we ntukore Wewe ni kicya kikubabaza cyane. Nuko mama yapfuye natamuzi. Emo yapfuye natamuzi. Oh, yangane. Yapfuye afite imyaka mingahe uriya? Afite imyaka ibiri. Eh, afite imyaka ibiri. Ibiri n'igicuro cyo. Agapfa kumumenya. Ura muhungu akubera umwana mwiza nk'uko wamureze ntago ari ikirara kibazo cye kari guseka kari guseka kari guseka uvuze ngo nta kibazo cye aravuga turamubeke kabisa mukabite grafurere wanjye saa ari wowe wiga mu kangahe mu wa gatanu mu gatanu secondaire primaire Imyaka ingahe? Ndikoze imyaka cumi n'eshanu. Ndikoze cumi n'itanu? Nawe waratsinze. Oya.
Oya, când cum na ni neșa nu mă numai maga tot secunde. Maga tot cu sasuco. Nesu nu bani multe la tine, dar tine de gutan ira cu igase. Gutan ira cu igase. Gutan. Ma tine de gutan ira cu igase. Nu știu de unde. Oya, mișur. Gata, gata. Wewe ni cyaje kugora mwa buno buzima bwa buri munsi. Buzima. Ni nanganya za muze papa bari ku kuko atuma niyo tubonye nk'ibyo kurya. Atuma tubijya kubumbega tutabyifuza. Ushanga niba tubonye ibyo kurya akaza tukabijya ari kudutera mani nanganya za tumere nabi sadire nakugahinda ku kubiri. Ukumva ntabahaye ibyo kurya. Nawo mubimboneye bitamuturutseho arabatonganya ageze hano mu rugo yaje hano ubundi twatwiteguye ko aje kudutuka cyangwa ibindi byose bigiye kuba rero natwe iyo twabimenya kare hakireka twegeke inzu twibere mu nzu aragira nyuma agenda ntuzamukubitiye muvumo w'ababyeyi ni mubi aya ntakumukubita wako si umuntu wamuhunga ukamukubita umuntu wamuhunze Ibyo byose ntabwo byawe. Nkongwe icyo muhita mukora muramuhunga. Hari nk'icyifuzo ushobora gusaba abadukurikiye. Usaba abadukurikiye. Wenda niba wenda badufashe wenda nko kubona wenda cyangwa nko kubona ibimenyetso cyaho wenda umubyeyi wacu yaba aherereye. Kuko no kuza guhora ari kuducuriye ati nyoko yarapfuye n'ibiti n'ibiti byose. Naga bari byiza bujya bituma n'ubu niyo ugiye ku ishuri bituma udakurikirana neza amasomo. Papa iso ajya bacyurira ngo nyoko yarapfuye se gute mu buhe buryo bwo abivuga ati nk'uko nyine yaje kudutonganya kenshi na kenshi abaye kugira ngo uyu mushiki wanjye uturera kujya areba niba yakwivumbura ngavi hano kuko nyungu cyane cyane ubundi niho iyo atabada yaba adahari ndetse ubu ni nka mama yaba adahari natwe tuba tutari hano hari kuko abaye kugira ngo uyu nguyu yivumbura agende natwe abone ukuntu yadutumura kuko n'abayobozi b'inaha kenshi na kenshi ku ruhare runini baramushyigikira kuko afite amafaranga menshi se ku buryo abaha yana yabaha kuko twe dushobora no kujya gutanga ikirego ariko twebwe turi kurengana ugasanga kuko nibwo bajya kudutemura ikibazo twari dufite bakazamo n'ibindi bakavuga ati mushiki wacu kuko ari igihe cyari kigeze bagiye kumwandika bagiye kumuhanga icyiciro ngo badushyire ku icyiciro cy'uyu mukobwa ngo uyu arabyanga nicyo gihe hari ari ikibazo cyari cyabaye bagiye gukemura ku murenge bahita bazana mu mutima nazana irangamuntu ngo bamudushireho ngo baduhe n'icyiciro bashaka kumushyira kubashyira kuri uyu ngo papa tumuveho badushe kuri ngo kuki bashaka kubikora gutyo se kandi so afite inshingano zo kubarera sinamenye kuko abayobozi kenshi na kenshi iyo twego mbege tugiye no gutanga ikirego papa niwe babagamiraho cyane twebwe ni nk'aho baba bashatse no kuvuga ati musohoke ubu umuyobozi ukunda kubikora cyo ninde ko twebwe niyo tugeze no iburyo dutanze ikirego kwa mudugudu udugudu aratwohereza akatubwira ati turi ku murenge iyo tugeze ku murenge mbega baba bashaka nko kuburanira papa kugira twiga mbega uyu mushiki wanjye bakahora bari kumutonganya cyangwa ari kumutuka bari kugira ngo arebe niba yakwivumbura ngo na papa nyine ari ukuntu bagira bakamubogamiraho cyane mbega pe ku buryo twari tujya gutanga ikirego tukamera nk'aho tutatanze ikirego ubuse mugira mituweli mituweli ari umushinga udufasha ari uyu nguyu wagiye kutwandikishamo ubwo batwishyurira mituweli ane kabaniye kugira ngo ubone amafunguro haza abajene bigenda bite iyo twaye inzu bikakunda urabona ubwo basaza bandi badushobora bakacyohereza nanjye ntagira icyo mbona kuko nanjye ntabwo mba nicaye ubwo tukabona icyo kurya muri ubwo buryo
kubona icyo kurya muri ubwo buryo. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu rero. Hari abantu bashobora kuba badukurikiye bumvise ikiganiro cyacu kikabakora ku mutima. Tugusabe uduhe nimero yawe. Nimero yawe kugira ngo bagukerera kubone bagire icyo gufasha akubone byoroshye. Uduhe nimero yawe. 0 7 8 6 2 7 4 2 Dore kuri Anne. Anne, wewe watubwiye ngo washyinguye munsi y'urutoki ni nyina w'uriya mwana byagenze bite? Nyine yaramushyinguye. Ngo nyine twarashyinguye. Ngo mu gushyingura hashizemo aciyemo nk'ukwezi. Agenda atera insina. Agenda aracukura nyine uzi ukuntu imvi bimeze. Aragenda acukuramo hagati ateramo insina. Ubwo nyina wa muka data arazavuga se arazatureba. Papa wanyu ibyo ari gukora ni ibiki? Avuga ati so no kubizi ko tuhora mu ntunganya. Urumva twe twamugera mu maso tukumubwira ngo iki? Ahubwo wagenda uvugane nawe kuko ni umukwe wawe. Na n'ubundi akubahira umwana atera handi insina ahari ahareke. Ubwo abimubwiye barashwamirana. Agenda areba umuyobozi w'umudugudu n'abagitifu b'umurenge w'akagari. Abahari ariko abari bahari ntabwo aribo bagihari. Bagenda baramwigisha, bamaze kumwigisha ya nsina ayikuraho. Ubundi ayitera ahandi ku ruhande. Umuntu arongera akora nk'uko nyine imvi bimeze kumva bameze birangira gutyo. Hari ibyiringiro mujya mubwira ko ushobora kuzabona mama wanyu? Ibyiringiro byo birahari. Ibyiringiro birahari nubwo wenda tutazi ngo isaha ngo ni umunsi ni ryari cyangwa se isaha ni iyihe, ariko hari igihe kizagira akaboneka. Ibyo ndabyizera. Ari mwiza n'Imana yonyine ibikidutije n'uyu mubiri. Ndabyizera cyane. Ndabyizera. Biyo. Karama. Mwari cyo basaba dukurikiye se. Icyo nabasaba. Nabasaba kudufasha. Yaba mu buryo bwo kuba twamenya ngo mama ashinguye gute. Yaba ari mu buryo nyine bw'ubufasha bwo kuba twabona ibyo kurya, imyambaro, minivare. Urumva ni ibintu bivunye cyane nk'abana twibana. Kuko n'abagore n'abagabo bijya byanga kandi bafite no mu mutwe hazima. Noneho imagine twe nk'abana n'ubushobozi babo ari buke cyane. Ibintu biratuvuna cyane. Abafite umutima ukunze, ufite n'ubushake, bazitanga bakora icyo gikorwa. Imana ndizera ko izabaha umugisha. Imana izabaha umugisha cyane. Abazagira icyo bakora ku bw'iyi nkuru, Imana izabaha umugisha. Ejo n'ejo bundi nawe urakoze turonko menu itsinda. Nawe uzabura uko utekereza ibintu byinshi. Zatujyana ubwonko kure. Wowe hari icyo badusaba dukurikiye? Wowe icyo nabasaba, haba ubuyobozi, haba umuntu usanzwe. Ikindi kintu nasaba umuyobozi waba udukurikiye, ikintu namusaba ni uko yakwinjira mu kibazo cyacu na ruhande na rumwe abogamiye na nyungu na zimwe ateganyamo. Wenda inyungu y'abateganyamo ari ukuturenganura. Aho azaba akoze cyane. Tukamenya n'ahantu mama mbese yanashyinguwe. Ibyo byadufasha. N'ikindi kintu wenda nabasaba, wenda kuzagira umutima mwiza akamfasha
wenda mu ashe bitandukanye zakiga nuko yifite ntabwo ari kugato ku bushake wenda akajya mfasha wenda nko gushakira nk'abana byo kurya ibyo kurya imyambaro ne turabyumva no ku masomo biba bigoye va ngonguri muhanga ngari muhanga biba bitugoye ariko turihambira kugira ngo ejo nejo bundi azagitegera nka ane uhamye udashidikanya ko iperereza rikozwe mugasanga hano mama yarapfuye ushobora guhamya ko nka papa we ushobora kuba bifite muri ruko byagenda kose ari hano biragoye ariko bakoze iperereza ngicyo nizera cyo bakoze iperereza ni mama watariho yarapfuye nisobora mwishye niko byizera cyo nizera cyo nago yapfuye bakoze iperereza neza akarikora neza batitutse ku murongo basanga mama hari nubwo nazi ngari hehe cyangwa si arahana ariko bakoze iperereza neza mamya nashidikanya ko basanga mama hari ndashidikanya ko basanga mama wawe ahari yego ukeka ko impamvu abayobozi ba hano mwa kano gace mutuye mwari mwajya ku karere seho cyangwa mugarukira ku murenge gusa ku karere nagiye kuri maje kuri maje umuyobozi waba w'umurenge yari yavuganye nabo baza guhamagara papa baje kumuhamagara abasobanuwe na vunguzi kuko yaravuze ati mugende nge ndamuhamagara ndavugana nawe ikibaje kuvugana ntabwo tukizi gusa twageragayo bakatubwira ati se none ko impapuro ngo zamukuje mu gitabo kandi ngizi niyo kimenyetso muri kwerekana ni iki nge nkababwira ati ngewe bose baberetse urwego yaberetse rwemeza ko yashinga umugore mu Bugande ikimenyetso baberekana urupapuro bo mu muryango biyandikiye bo bonyine niba we nabashiki be na murumuna we n'undi muturanyi n'uwo mugabo wari bajyanye nibo bagwanditse bararusinya ariko mu bantu bavukana na mama cyangwa se mu muryango mama akomokamo nta n'umwe urimo nicyo gipapuro we yagiye ari kujyanayo executive wa y'umurenge witwa ntabwo namenye izina rye bitewe n'ibyo nkora Ego bana rero reka tubabwiye bakomeza bihangane nawe udukurikiye ufite uburyo bumwe cyangwa se ubundi wabihanganishamo rwose nta kibazo nimero ane yayiduhaye uretse ko nanjye ndibuze kuyandika ahangaha uraza gushobozwa kugira icyo abaha Imana imuhe umugisha kandi ize kumwongera haza kuba yakuye hamwe no gusenga Imana izabakomeza kandi ibyo byose mu nyuma bizarangira ndakana n'icyo cyagira. Ndakana n'icyo cyagira impamvu. Umuhanyi se yararwaye kanseri? Aya. Akumwe mu zingwa ararwaye? Ntabwo twari tuyize. Ego se mwabonaga arwaye. Nta gice na kimwe cy'umubiri mwari mu zarwayemo. Ntabwo papa wanyu yajyaga mukubita se mukamenya ko yamukubise? Baratonganaga wenda kuko rimwe na rimwe twaga twagiye ku ishuri turabana ntabwo twashaka kumenya ko byaviriwe mu rugo cyangwa se ko byagenze hari igihe bigeze gutongana baragwana nyuma baza kwiyunga birarangira yewe reka tubashimire ku mwanya mwaduhaye kandi tubihanganishe nihangane ndabona fasfaze izuba ryamwishe reka tumureke tumureke rwose fasfa kare ukomere sibyo kandi ntuzajya ari kuvuza kwiga ibyo b'umuhanga ubitsinde sibyo murakoze cyane na Fabiola ryuri yitwa Cedric reka tubashimire kandi twihanganishe ikiganiro nkuko muvuga muti twizera ko mama kiriho nakibona rwose atamiye ko nimero mukoresha ariyo azabavugishe cyangwa uzagira umugisha akakibona abizi neza ko mama wanyu ariho azakimwereke
uwo muntu wabwiye ngo mamanya ariho muzatuye se ntubahaze niyo se muri reportinga mu buyobozi ko umuntu yabwiye ko azahana umwanya ba nyine wo twarabivuze bo bifata mba bifata brage ariko burya nabwo umuntu avuga ikintu kubusa ntabwo umuntu ashobora kuza ngo akubwire ntabwo umuntu aza ngo akubwire ngo nzakwica ngo ubifate nk'ibintu biraho umuntu ashobora kuba ari umuntu w'umugabo wubatse akavuga ikintu akivuga kimuri ku mutima ntabwo akivugira ubusa hari impamvu iba yabimutera muri agana na RIB RIB ho nagiyeyo ba gwamaze kugerayo hari umugabo muremure ukora muri RIB n'undi mugabo uringaniye mugufi wese avuga ati ngo ababana ngo navuganye na Gitifu umurenge wabo ngo ababana ngo nabasaze ngo bari kuburananga mugufa ya nyina ngo bamubihorere ngo naragenye n'ikirego cy'ukupa nyine yari atwirukanse mu murima n'umuhoro nyine yaragambiriye gutema baba uyu nguyu na Cedric ubwo ngubwo amaze urukumva n'ukuri RIB ntacyo babafasha kubera ko Gitifu aba yamaze kuvuga RIB nyine baba kuri RIB baravuze ngo ngo none se ngo umuntu ngo batatemye ngaza ari kurega ngo ari kurega iki ngo nibatagutemye ngakwice cyangwa se ngakuremo igisebe ngo nta kindi kintu twagufasha ngo wakore ngo igendere ngo nyine kugice nese numva nshitse intege kandi niwe umuntu akuzaniye ikirego uba ugomba kukurikirana impamvu uwo muntu ko ashaka gutema uwo muntu ukanayimenya neza ukamanza wanaganiza na wa muntu ugambiriye gutema wa muntu ibintu bikarangira ariko nyine ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho ok reka mbashimire nshimire n'abadukurikiye murakoze cyane Imana ibahe umugisha uzagira icyo akora kubwira inkuru nisaba cyane yaba umuyobozi wadufasha gukurikirana iki kibazo nyuma y'uko mbise inkuru ndetse n'undi uko byagenda kose urumva bipira kuri uwo mutifu wanyu uko mubimbwiye manimero ye kugira ngo nze kumuvugisha telefone ndaza kuyiguha nimero ye ndaza kuyiguha fone nuko iri mu nzu saa murakoze nawe murakoze cyane Imana ibane nawe